mu karere ka Gicumbi Inkuba yakubitiye abantu umunani ku kibuga cy'umupira. Ubwo ku kibuga cy'umupira w'amaguru cya Gicumbi harimo kubera umukino, Inkuba yakubise abantu umunani harimo abakinnyi na team manager, ni ukuvuga umuyobozi ushinzwe ubuzima bwa buri munsi bwa ekipe barahungabana. Ni mu mukino wa shampiyona y'abagore mu mupira w'amaguru wahuzaga Inyemera Women FC na Rambura Women FC kuri uyu wa gatandatu tariki 16 Mutarama 2024, aho byageze ku munota 65 imvura iguye, inkuba irakubita bamwe mu bakinnyi bagwa igihumure bahita bajyanwa mu bitaro bya Byumba. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyaruguru SP Jean Bosco Mwiseneza yabwiye Kigali Today uko abakinnyi bamerewe mu bitaro bya Byumba aho barwariye. Ati Inkuba yakubise ubwo bakinaga umupira, abakinnyi 7 na team manager umwe bagwa igihumure, bagize ikibazo cyo kwikanga ndetse umukobwa umwe akomereka ku mutwe aho bigaragara ko ku musatsi inkuba yamutwitse. Arongera ati twavuganye n'abaganga bari kubitaho mu bitaro bya Byumba, batubwiye ko batangiye kumera neza, uretse umwe yatwitseho umusatsi niba ufite agakomere ariko katakabije, bashobora gusezererwa mu gitondo. SP Mwiseneza yasabye ko ahantu hari ibikorwa remezo bitandukanye ahahurira abantu benshi hashyirwa imirindankuba. Ati ahari ibikorwa remezo nka biriya ahahurira abantu benshi hakwiye gushyirwa imirindankuba, kuko n'ubundi imvura ishobora kugwa bugamye muri stade inkuba ikaba yabakubita. Ahantu nkaho hakwiye imirindankuba. Muri abo bakinnyi bari mu bitaro abenshi n'ab'ikipe ya Rambura Women FC. Itangazo rimaze gushyirwa ahagaragara n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa riravuga ko abajyanwe mu bitaro bose bamaze gusezerwa nyuma yo koroherwa. Ni itangazo rigira riti mu gukomeza gukurikirana ko abagizweho ingaruka bakomeza guhabwa ubuvuzi, twishimiye kubamenyesha ko 6 baraye mu bitaro bya Byumba na 2 baraye mu bitaro yitiriwe Umwami Faisal, bose bamaze gusezererwa kuko batangiye koroherwa. Iryo tangazo rongera rigira riti tubifurije gukira vuba bakagaruka mu kibuga. Mu kiganiro Kigali Today yagiranye na Teddy Kabarisa, umuyobozi w'Inyemera Women FC, yavuze ko abakinnyi bari bahuye n'ibibazo ku makipe yombi bose bameze neza. Ashimira ubuyobozi bwabitayeho. Ati abari mu bitaro baba barambura Women FC barakize barataha, n'abacu b'Inyemera baratashye kandi bose bameze neza. Kandi dushimira Ferwafa yatwitayeho n'inzego zose z'ubuyobozi mu karere ka Gicumbi batwitayeho. Meya yaje mu bitaro kudusura, turabashimira cyane.